Njye namenyereye kubyuka saa kumi. Nkabyukiriza inka. Mu masaa mbiri nkacyura tukinikiza tugakama. Twahumuza. Nkongera nkazahura nkazicyura ku mugoroba. So ntabwo rero wanyishinga. Maze ubu naratese. Ubundi nikorera ikintu nishakiye ntawumpa se. Ariko mbere nari micunaguje byarimba n'igiti nkakiri. Ubundi Imana yangiriye neza. Muyobo, nijye Kamariza Odette. Kamariza? Yego. Buri wese ndamushimira uruhare yabigizemo, by'umwihariko papa. Niwe wavumbuye ko mfite impano ndetse aranamfasha kugeza kuri uyu munsi. Mwami ndategereje gusingira icyo wambwiye. Nashyigikiye igitekerezo cyanjye kandi ndizera ko tuzakora ibishoboka byose umusaza akishima. Mwami ndategereje gusingira icyo wambwiye. Muyobozi, njyewe ubutaka si icyo kibazo mfite. Umukecuru wangiriye neza yandaza uriya mwana kugira ngo aho nzajyane nawe kugeza igihe mushyingiriye. Uretse kwenda nta bapfira gushira, ni njye wabashije kurokoka n'umwana umwe wo muri uwo muryango. Nabwo we kugira ngo arokoke ni uko nari mutwite.